Yesu ashimwe bene data. Uyu ni wa mwanya mwiza n'ubundi tugezemo wo kumva ijambo ry'Imana. Imana yacu ni nziza. Imana yacu ni nziza. Imana yacu ni umubyeyi. Iba yaduhamagaye mu nzu yayo kugira ngo duhure nayo. Kubera ko ifite icyo ishaka kutubwira. Kubera ko n'umubyeyi mwiza. N'umubyeyi mwiza njya mbivuga. Ntabwo Imana yaduhamagarira ubusa. Ntabwo Imana ihamagarira abana bayo gusa, haba hari icyo ishaka kubabwira kandi cyiza, kibubaka, kibakomeza, kibigisha, kubera ko muri uru rugendo twatangiye kuba twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, tukinjira muri inzira y'agakiza, ni inzira mu by'ukuri dukeneyemo ibintu byinshi, dukeneyemo ibyo kurya. Dukeneyemo ibyo kurya kugira ngo ubugingo bwacu bubeho bukure. Dukeneyemo inama, dukeneyemo impuguro. Kimwe mu bijyanye n'ubuzima busanzwe, umubyeyi aba agomba kugira abana be inama z'ubuzima kugira ngo bazabe abagabo bazagere kuri byinshi. Burya ni byiza ko umubyeyi agira igihe cyo kwicarana n'abana akabagira inama, akabahugura. Ijambo ry'Imana ryavuga ngo menyereza umwana wawe inzira azanyuramo akiri mutoya kugira ngo azayigumemo. Ubwo rero ni muri ubwo buryo nyine natwe Imana iba yaduhamagaye nk'umubyeyi kugira ngo itugire inama, itubwire iby'ingirakamaro bituma tuba abagabo nyabagabo. Imana idufashe, Imana itugire neza. Kandi Imana ni umubyeyi uruta ababyeyi bo mu isi. Twe turi ababyeyi bisanzwe, dushobora no kutubahiriza inshingano kuko turi abana. Dushobora no kutubahiriza inshingano zacu nk'ababyeyi ku bana twabyaye, ariko noneho Imana yo ni umubyeyi mwiza, inshingano zayo zose irazubahiriza ku bana bayo. Urumva turatandukanye, turi abantu ikaba Imana, turatandukanye. Imana idusobanurire. Ni Imana rero yubahiriza inshingano zayo nk'umubyeyi, ni Imana idukunda urukundo rwinshi nk'umubyeyi. Mu gihe tugezemo, ababyeyi barashobora kudakunda abana babo nk'uko bikwiriye, abana barashobora kudakunda ababyeyi babo nk'uko bikwiriye kuko ni abantu, ariko Imana itandukanye n'abantu. Imana yo idukunda urukundo rukwiriye. Imana yo ni umubyeyi wubahiriza byose ku bana be. Imana ishimwe. Ubwo rero ni Imana kandi yumva, tuba twavuze ni umubyeyi wakira amashimwe, ni umubyeyi wakira ibyifuzo, ni umubyeyi wakira guhimbazwa. Imana ishimwe. Imana ndayikunda cyane kuko iratwumva kandi ikadusubiza. Ubwo rero dushimye Imana ko itugeje muri uyu mwanya, tugiye kuyitega amatwi. Bene data, mutega amatwi ijambo ry'Imana kugira ngo nk'uko tuba twifuza ko idutega amatwi, natwe tujye twemera tuyitega amatwi. Imana ishimwe. Mbere y'uko dusoma ijambo ry'Imana rero nahawe kuri uyu munsi, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Imana, turagushimye kuko uri mwiza. Uri umubyeyi mwiza, umubyeyi ukunda abana be, umubyeyi ubahiriza inshingano ze, umubyeyi ugaragara mu gihe cyose, umubyeyi utatererana abana be. Turagushima. Turagushima ko turi abana bawe, kubwo kugurwa amaraso y'igiciro cyinshi ya Yesu Kristo ku musaraba, kubwo gucungurwa na Yesu, twahindutse abana b'Imana. Mana, turagushima ko turi abana bawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo gutega amatwi Mwami. Ndinginze kugira ngo twese amatwi yacu yafungurire kukumva, imitima yacu ikingukire kukwakira. Mana, twumve icyo utubwira. Kubera ko uri umubyeyi mwiza, utugira inama nziza, inama zidufasha, inama zitwubaka, inama zidukuza, kubera ko umwana bakereye gukura akagera ku kigero gishimishije. Ni mwubwo buryo rero natwe nk'umubyeyi wacu utajya usiba kutugira inama mu ijambo ryawe Mana, kugira ngo ridukuze, ritugeze ku rufatiro rukwiriye. Reka ijambo ryawe ribe muri twe rigwiriye.
ikwiriye kandi Imana mutanga bugingo ijambo ryawe turihe umwanya wa mbere mu bugingo bwacu dukore ibyo rishaka kandi nawe mwami ujye ukomeza kutuyobora kandi utuyobore mu rukundo rwawe mwami ntukatureke ntukaturakarire kuko turabantu turabanyantege nke ariko kuko uri umubyeyi mwiza ntujye uduhara ntujye utureka reka rero naka kanya ubane natwe tugutega amatwi kandi icyubahiro cyose tugihe wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amina. Ijambo ry'Imana nahawe rero kuri uyu munsi turisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ni icya 8 turahera ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 35. Umutwe w'amagambo haravuga ngo umugani w'abantu babiri barimo umwenda. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Nuko Petero aramwegera aramubaza ati "Databuja, mwene data nangirira nabi nzamubabarire kangahe?" Ngeze 7. Yesu aramusubiza ati "Sinkubwiye yuko ugeza 7, ahubwo yuko ugeza 77. Nicyo gituma ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umwami washatse kubarana n'abagaragu be umubare w'ibyo yababikije. Abanje kubara bamuzanira umwe muri bo yishyuza italanto inzovu. Ariko kuko yari adafite ibyo kwishyura, shebuja ategeka kumugura n'umugore we n'abana be n'ibyo afite byose ngo umwenda ushire. Umugaragu aramupfukamira aramwinginga ati "Mwami, nyihanganira nzakwishyura byose." Shebuja aramubabarira aramureka amuharira umwenda. Ariko uwo mugaragu arasohoka asanga umugaragu mugenzi we yagurije italanto 100. Aramufata aramuniga aramubwira ati "Nyishura umwenda wanjye." Umugaragu mugenzi we yikubita hasi aramwinginga ati "Nyihanganira nzakwishyura." Ntiyakunda maze aragenda amushyira mu nzu y'imbohe kugeza aho azamarira kwishyura umwenda. Abagaragu bagenzi be babonye ibibaye barababara cyane baragenda babibwira shebuja uko bibaye byose, maze shebuja aramuhamagara aramubwira ati "Wa mugaragu mubiwe, naguhariye wa mwenda wose kuko wanyinginze. Nawe ntiwari ukwiye kubabarira mugenzi wawe nk'uko nakubabariye." Shebuja ararakara amuha abasirikare kugeza aho azamarira kwishyurira umwenda wose. "Na data wo mu ijuru niko azabagira nimutababarira umuntu wese mwene so mubikuye tema." Iri ni ijambo ry'Imana. Birashoboka ko wari usanzwe urizi ntacyo bitwaye. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya, niyo rigarutse riba rizanye izindi ntungabugingo. Iri ni ijambo rikomeye. Nukurikira neza urasangamo ibyawe. Nukurikira neza asanga ari Imana igushakaho. Imana idufashe. Aha Yesu yari kumwe n'abigishwa bye, yari kumwe n'intumwa ze. Petero ngo aramwegera, Petero yakundaga kuvuga cyane. Aba aramwegera amubaza ati "Databuja, mwene data nangirira nabi nzamubare kangahe?" Ngeze 7. Nyuma ya 7 ari byinshi. Yesu aramusubiza ati sinkubwiye yuko ugeza 7, ahubwo yuko ugeza 77. 77 ni imibare myinshi. Ni imibare myinshi kuko ntabwo ari 70 gukuba 7. Oya, ni 70. Ni 70 ka 7 ndabyita expose. Imana idufashe. Ni imibare myinshi cyane kandi 7 burya ni umubare bawita infini utagira iherezo, ni umwuzuro. Bivuga ngo uburemere Yesu yahaye kubabarira
sinzi niba ubwumva. Ni ukuvuga ngo umuntu agomba kubabarira inshuro zitabarika, ntazo amubare. Imana idusobanurire. Noneho Petero nubwo yakundaga kubaza, ariko mu by'ukuri yatangaga n'umurongo, kuko byahaye Yesu umurongo wo kubasobanurira icyo bita imbabazi. Icyo bita imbabazi. Noneho Yesu amaze kumubwira ngo simvuge ngo ugeze karindwi gusa, ahubwo 77, ahita akomerezaho Yesu icyo mukundira. Nicyo gituma ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umwami washatse kubarana n'abagaragu be umubare w'ibyo yababikije. None hagiye yasobanura icyo bita imbabazi, ababwira ukuntu umugaragu yashatse kubarana n'abagaragu yabikije, atangiye kubara bamuzanira uwa mbere. Yari amuri mu mwenda mwinshi, inzovu ni umubare munini. Ngo rero ko atari afite ibyo kwishyura, shebuja ategeka kumugura n'umugore we n'abana be n'ibyo afite byose ngo umwenda ushire. Ikibazo gikomeye, gufata umuntu n'urugo rwe rwose n'ibyo byo byose ukabagira imbata ngo bazagukorere ubuzima bwose kugira ngo bakunde bishyure umwenda, ni ikintu gikomeye cyane. Uwo mugaragu abitekereje yumva biramurenze, aca bugufi asaba imbabazi, aratakamba. Umugaragu aramupfukamira aramwinginga ati, mwami nyihanganira nzakwishyura byose. Shebuja aramubabarira aramureka amuharira umwenda, ikintu gikomeye, amuharira umwenda kandi wari mwinshi cyane. Aramubabarira amugirira imbabazi, arapfukamye aciye bugufi aratakambye ararize yarisobanuye. Shebuja agira impuhwe aramubabarira aramuharira, amukoreye ikintu gikomeye cyane cy'igitangaza. Nuko ngo ariko umugaragu asohotse, ngo arasohoka asanga umugaragu mugenzi we yagurije italanto ijana. Aramufata aramuniga aramubwira ati, nyishyura umwenda wanjye. Umugaragu mugenzi we yikubita hasi aramwinginga ati, nyihanganira nzakwishyura. Urumva aratakambye nawe nk'uko nawe yatakambye. Imana idufashe. Ntiyakunda maze aragenda amushyira mu nzu y'imbohe kugeza aho azamarira kwishyura umwenda. Ariko Mana yanjye, ahantu nahatekereje numva harakomeye, ariko nawe hatekerezeho. Abagaragu bagenzi be babonye ibibaye barabara cyane, baragenda babibwira shebuja uko bibaye byose. Maze shebuja aramuhamagara aramubwira ati, wa mugaragu mubi we, naguhariye wa mwenda wose uko wanyinginze, nawe ntiwari ukwiye kubabarira mugenzi wawe nk'uko nakubabariye? Koko ni umwenda wari undimo n'ukuntu wari munini, ndakubabariye. None nicyo gituma utabarira mugenzi wawe? Si ikibazo? Ikibazo gikomeye. Ikibazo kiratureba, ikibazo kiratugonga. Mu bwami bw'Imana ngo niko bizagenda. Mu by'ukuri Yesu yaratubabariye, twari abo kurimbuka, abantu bose bari abanyabyaha. Yesu aremera atanga ikiguzi gikomeye, yemera gupfa ku musaraba, aratubabarira. Yesu ubu natubaza ati, ko nabababariye, niki cyabuje mwebwe kubabarira bagenzi banyu? Ese ubu tuzamusubiza iki? Namwe nimumbwire, tuzasubiza iki Yesu? Niba yaratubabariye akemera agatanga ubuzima bwe ku bwacu, tukabashaka gutanga imbabazi, tuzamubwira iki? Tuzavuga iki? Imana idufashe, Imana idusobanurire. Niba twemera ko Yesu yatubabariye,
tukajya twirwa tubiririmba tubivuga ahantu hose. Yesu ni umunyembabazi, Yesu warakoze, waratubabariye ibyaha byacu nibyo wapfiriye, warababaye turababarirwa, ariko tukaba tudashobora kubabarira. Ese tuzamubwira iki ngaho? Icyo ni ikibazo. Nzamubwira iki? Uzamubwira iki niba wemeye ko koko yakubabariye? Wowe ukaba udashaka kubabarira, uzamubwira iki? Nyamara Yesu ntacyo atatubwiye. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Ko nari nakubabariye, ko wanyinginze nkakubabarira uriya mwenda ungana kuriya, ni iki gitumye umutima wawe utagukomanga ngo utekereze ku neza wagiriwe? Nawe uyigire, utekereze ku mbabazi wahawe, nawe uzitange. Niba winginze bikemerwa, kuki wowe utakumva bakwinginga? Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Ni ijambo ritoroshye. Nawe ntiwari ukwiye kubabarira mugenzi wawe nk'uko nakubabariye. Ni ikibazo. Iki kibazo urakibazwa, nanjye ndakibazwa. Ngo shebuja ararakara, urakara rwe ufite ishingiro, amuha abasirikare kugeza aho azamarira kwishyura umwenda wose. None arizize. Arizize. Uriya yanize, uriya yanze kubabarira, mu by'ukuri umwenda we wari mutoya. Wari muto cyane, idenari ijana. We shebuja yarimo yamubabariye inzovu n'ibihumbi byinshi cyane. Imana idusobanurire bene data. Tugire umutima w'imbabazi. Twibuke ibyo Imana yadukoreye. Twibuke aho Imana yadukuye. Tugire umutima w'imbabazi. Niba Yesu yaratubabariye, natwe turasabwa kubabarira uko byamera kose. Iri ni ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana kandi hari ubyumva akabiha agaciro agatekereza. Ariko se Yesu ari mukuru ijana ku ijana. Niba yaratubabariye, kuki twe tutababarira? Uyu murongo wa nyuma rero uteye ubwoba. Ngo na Data wo mu ijuru niko azabagira nimutababarira umuntu wese mwene so mubikuye mu mutima. Ijambo ry'Imana bene Data, kubabarira tubikuye ku mutima. Njya mbabwira ngo imitima yacu tuyirinde, ntihakagire abantu tugendana mu mitima yacu. Usange washyize umuntu mu mutima wawe kutazamubabarira, utazamukunda, utazigera umureba neza, utazakorana nawe, utazavugana nawe, utazagendana nawe, ntabwo ari byiza. Ntabwo Imana ibikunda, kuko iyo wikoreye umuntu kugira ngo ni wowe ufite ikibazo, ufite umutwaro wonyine ugendana. Reka iyo mitwaro tuyikuremo bene Data, imitima yacu irimo amahoro. Niba abantu baraguhemukiye, bababarire kugira ngo wowe ugire amahoro. Naho batagusaba imbabazi, bababarire. Ariko uyu we yari yasabye imbabazi, yaramufashe ngo aramuniga. Unamusaba imbabazi ati mbabarira, mbabarira rwose, nzakwishyura mbabarira. Wapi yanga kumubabarira? Mushyira mu nzu y'imbohe. Nta mpuhwe, nta mbabazi. Imana itubabarire, Imana idufashe, kandi Imana idutere mu mutima w'imbabazi. Ndinginga Imana ngo idutere mu mutima w'imbabazi. Dusenge Imana, tuyisaba umutima w'imbabazi. Nawe bikomereye, Imana iguhe umutima w'imbabazi. Imana idufashe, Imana itugire neza bene Data. Ni ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Ni cyo Imana yashaka kutubwira, ni ukuvuga ngo tugomba kubabarira tutinuba, kandi natwe Imana iratubabarira. Kuko ntabwo Imana iduhaniriza n'ibikorwa byacu no gukiranirwa kwacu, iratubabarira buri gihe. Iyo duciyeho gufite ugasaba imbabazi, iratubabarira. Igihe cyose wumva utagenze mu murongo neza, Imana irakubabarira. Reka natwe tujye kubabarira.
reka twige kubabarira dusenge dusaba imana ku kugira umutima w'imbabazi kwamba umutima w'imbabazi kubabarira bene data kubabarira imana ibampere umugisha rero kubwo gutega amatwi ijambo ry'imana imana ibagire neza no kubazakurikira ijambo nyuma kuri Kwizera Yesu TV namwe muzahabwa umugisha n'imana imana ni umubyeyi imana iradukunda imana itugirira imbabazi buri gihe hatabaye imbabazi z'imana twashira hatabaye imbabazi z'imana isi yakubama hatabaye imbabazi z'imana ibintu byaba bibi bene data natwe twigiye kubabarira imana ibampere umugisha reka dusenga imana Mana ndagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ryubaka imitima yacu iri ni ijambo rigusaba kubabarira kuko nandi twarababariwe mana uduha umutima w'imbabazi mana utwambike imbaraga udushabaze kubabarira ni ukuri umuntu ahari hose umushabaze kubabarira mana nkuko nawe watubabariye yesu ukemera ugatanga ubuzima bwawe ku bwacu ukemera ugapfura ubi ku bwacu mwami natwe uduha umutima w'imbabazi kugira ngo twige kubabarira kubera ko nabyo biduhesha amahoro urakoze rero ngaho ijambo ryawe rishora imizi mu mitima ya benshi benshi bagira icyo bunguka benshi bafata ingamba ni ukuri bijye kubabarira kuko nawe waratubabariye kandi igihe cyose ugenda utubabarira urakoze mutanga bugingo ngaho imitima yacu nikangukire kukumva no gukora ubushake bwawe byose tubisabye mu izina rya yesu amena amena amena